Gatebo, awushyira no muri ako kadiho. Ubwo yari afite akana k'agahinja yagapfumbatije gutya mu biganza. Abonye batungutse hariya abapolisi, yahise afata akana aragacurika gutya, ahita yiruka afata wa muhoro. Afashe wa muhoro atangira kugatemagura. Yaje afite umugambi mubi, anyumvisha amajwi ya recordinze, nsanga afite ibintu bitari byiza ibyo yavuze. Yavugaga gute? Yari yagiye ku rusengero Nestina, bambwira yuko ngo papa w'umwana yaje akamwaka aho ku rusengero. Ubwo nuriye njya kureba uko bimeze, nsanga umwana yagize papa we yamwishe. Nitwa Nsabimana Ernestine, nkaba nari mfite umwana w'umukobwa witwa Umuhoza Fiona, akaba yari amaze ukwezi. Ubwo nari nagiye gusenga mu masengesho, nagiye kubona umugabo yaje kunshaka hano, arambura atumuha akana. Nsohotse abanyatse umwana, arambwira uti: "Njye naje kuko icyo niyemeje ndataha nyikoze." Ndamubaza uti: "Se none wiyemeje ibiki?" Abacurangiye record yari yafashe, numva biteye ubwoba. Abatweretse imihoro yari yitwaje. Mbonye biteye ubwoba, abarimu baranshicisha ngo nimbe ngiye, kuko babonaga bikomeye cyane. Iwe yari yaje yagambiriye kugira ngo atwice. Nibwo natashye, noneho we aguma gushyamirana nabo. Nuko inzego z'umutekano zahise ziza, yahise atema umwana we yibyariye, umwana twabyaranye w'umukobwa, aramufata aramutema. Ubwo inzego z'umutekano zahageze, bamaze kuzitabaza zirahagera zisanga yamutemye. Iyo bataza aba yarishe benshi, kuko yari yagambiriye kugira ngo twese atwice. Nuko nagiye kumva byagenze gutyo, ko yamaze gutema umwana we yibyariye. Wowe wari urihe? Njyewe nari natorotse, kuko nanjye yashakaga kugira ngo anyice. Hanyuma umwana yari yamushyikiriye gute? Navuye mu rusengero baramunyatse. Mwabanje guhura muri kuganira, muri kumwe mwembi muri babiri? Narasohotse, aba aramvugishije, we ahita anshikuza umwana, ndamureka aramufata. Yakubwiraga ko ashaka kugucyura mu rugo, gusubira mu rugo mugakomeza kubana. Yifuzaga icyo ubundi? Iwe nta kindi yari agambiriye keretse kunyica. Uru rusengero ni uru nguru. Aha ngaha niho ayo marorerwa yabereye. Ni ukuvuga ngo rero ukuntu byatangiye, umugabo yaraje ari ku igare rye nk'uko muribona aha ngaha, aza afite igitebo harimo n'ishuka, ariko akaba yari yambaye agakoti, imbere yashyizemo umuhoro mu buryo butazwi. Ageze rero muri aka gace, nibwo yabaririje iwabo w'umudamu we wari warahukanye, bamurangira ko ari ikindi. Akigera imuhira asanga hari umwana wamuzanye hano ku rusengero, ko twari turi mu masengesho. Niwe wizaniye umwana? Umwana mutoya waje aje kumwereka ahangaha aho umugore we yari ari, kuko yari asanze mu rugo iwabo atari. Ubwo rero yaje adusanga hano mu rusengero, twari turimo dutegura umwaka mushya. Byari kuwa gatanu ku itariki 30 Babwira umuhora ushyira hasi. z'ukwezi kwa 12. Ubwo rero yaraje ageze hano n'ubundi atuma wa mwana wari umukuye mu rugo, aramubwira naza komanga hano ku rusengero. Arakomanga ati: "Ndashaka Ernestine." Arasohoka, akimugera hano aramubwira ati: "Hano hari umuntu ugushaka." Yari yikase aho ngaho gutya kuri iyo nguni. Akimugeraho, umugabo yahise amufata gutya amusibitayi, amwambura umwana ku gatege. Ubwo rero mu gihe bari bari kurwanira umwana arimo amwambura nyina, nibwo natwe twasohokagamo aha ngaha mu rusengero. Hari harimo mwarimu, niwe wasohotse mbere, aragenda aramusanga aho ngaho: "Ese ko murimo murwanira umwana?" Bati: "Njyewe naje gufata umwana wanjye." Ubwo rero uwo mwarimu niwe wagerageje kwigisha, arangije aramubwira ati: "Rero reka umubyeyi ajye kuzana ingobyi, azane n'ibindi bikoresho, hanyuma wowe usigaranye umwana wawe kugira ngo aze umugaruke iwanyu." Ubwo rero umukobwa akijya mu rugo, ubwo ni umudamu we, ajya mu rugo agiye kuzanayo ingobyi, ingobyi n'ibindi bikoresho kugira ngo ajyane n'umugabo we, nk'uko yari aje avuga ko wenda aje kumugarura. Ubwo nibwo umugabo yasigaye agaragaza ko n'ubundi yaje ari simusiga. Bakimara kubona ko yaje ari simusiga, babwiye umugore ngo abatinze mu rugo kugira ngo babanze barebe ibikurikiraho. Ako kanya nibwo yaje kubereka ko yari afite umuhoro, yari yawuzanye yawushyira no mu ikoti, ndetse yari afitemo n'imishyi ibiri. Arangije atangira kubacurangira, yari yakoze record ayifite muri radiyo, agaragaza uko azabica abazamwitambika kuri uwo mwana. Bahita babona yuko we yaje ari umugambi afite wo kumara abantu aho ngaho. Bahisemo rero guhamagara inzego z'umutekano. Mu gihe bari bakiri kumujijisha, inzego z'umutekano nazo zari ziri mu nzira. Byarakomeje, nka nyuma y'iminota 30 na 35 nibwo inzego z'umutekano zari zirimo polisi zahise zitunguka. Umugabo ababonye yahise afata umwana. Ubwo hagati aho mbere yari yafashe wa muhoro awushyira muri kiriya gitebo, awushyira no muri ako kadeyi. Ubwo yari afite akana k'agahinja yagafumbatije gutya mu biganza. Abonye batungutse hariya abapolisi, yahise afata akana aragacurika gutya, ahita yiruka afata wa muhoro. Afashe wa muhoro atangira kugatemagura. Atangiye kugatemagura, inzego z'umutekano nazo ziba zirahageze, ziza zimusatira. Hanyuma biza kurangira n'ubundi bamugezeho, ariko umwana yarangije kumutemagura. Ubwo ngubwo biza kurangira atawe mu nzego z'umutekano, ngo baramujyanye. Ibyakurikiyeho ntabwo twigeze. Oya. Icyo cyonyine gusa? Ni icyo twapfuye. Yari yafashe wa muhoro awushyira muri kiriya gitebo.